Gatindi. Banyarwanda bakunda u Rwanda rw'abarukunze n'abarurinze, ubwo ibibi byose mukabicoca, cyane ubwo umuco uturanga ubu mukawurinda Gatinduye. Reka mbabwire Banyarwanda mwe, Gatinduye yatumariye abana, yitamitse abari abarya koko, ubusugi bwabo bwose yemwe abyita ubutwitsi bakazuka. Gatindi gatikura kabura, abari bacu bari gutaka, ubaha imyambaro y'inyaburayi ireshya abasore bagata ibyabo ubwo bambara ubusa babwita umwenda. Ubwo busa rero bamaze ariko ni insibiri y'ingeso zeze mbi, nibwo ntandaro y'indi itazwi itanateguye ngo umenye iwayo ubwo, bityo umwari wacu agashira ubwo. Ubwo amarira yuzuye amaso iyo uwo mwana abuze amutunga, ubwo murema urw'ejo abuze ishuri, ubwo n'ubuzima bubaye iyanga, ubwo murema muntu n'uwabyawe ubuzima bwabo burashirira, Gatindi mubura batamaza. Inzoga itakwa n'agatabi shenge niyo ntwaro utwaye mu ngimbi, wiganye ziragutaha, ni inshuti tujyana singusiga, maze akabatwa gakaba imbata. Ngo ikibi cyawe ni iki ngiki, uwagukunze ntumukunda kibi, ugannye itabi umuheto wawe, umuti bitara agasaba yangwa, ibihaha by'ibirya byose disi, boshye ubifiteho umugabane ye. Ubwo ingimbi ikura nyirari rero ntuyisiba uhora uyisura, itakutunze uritwara ubwerega, ngo imbere yaryo ziramakenga, ingaruka zabyo zimenya zije, ka gakoko iyo kamusuye bya ibondo atazi ibyabyo, bimwe yamenye inda imaze nk'atatu, nibwo ubumanza buvuga imyato, burya ngo ukize ubusore arabubagira. Gatindi gatiku ushaka iki? Inzoga uhetse izo ushukisha, uziha abantu ntibazirare, mu ngo zabo bakaburara, harya ubwo bufashe iki uru Rwanda? Gatindi gatiku mbwira we, inzoga nkubwira uzihishemo iki, ngo ukaba zirenze ubwo barwana, ubuzima bwabo bukajya ahaga, igisetse n'ejo bagasubira. Uri akaga ubwo utera bose, dore ngo bo mbona nta bwababyi, ariko ubana no kurushako ntawe ugikundwa habe n'umwe. Urwiyenzo rwawe Gatindi rukaba akaga kubo mubana, ubu ikigezweho ngo nidagiye, utayibonye ngo sinyitashye, amafuti yawe ngo niko uteye, niba ari nako uteye nabi. Gusa inzitwazo zigira zose, nta rubyaro ngo niyo ubanza, n'ejo rero ngo unasa nabi, ubwo ejo bundi ngo ntunahisha, bwacya rero ngo dutane, ubaye urupfu ako kanya, dore ko ari rwo rubatanyerega, musezerano ibyo simbihimbye. Abanga abantu ubwo mbatsinde, oya njye rwose simbatinya, amarira abahungubukana iteka, ndavuga abana b'ubu Gatindi, ntibaduherwa ijuru n'umunsi kubera ibyago ubatera. Gusa iyo akuze akagira akantu, uramusanga ngo unamuhonga, byaba ngombwa ngo ukamurata, ukanigamba ko wamubyaye, ukabinywera bikanatinda. Ababyeyi ubu bafite intimba, agira atya ngo aragiye yewe, ubwo urugo rukaba disco, ikantarangiye bakarutera, iyabyo sinabirwanya ma, ubu mbitewe n'inda ziterwa. Ukunda ibyo ngibyo aragatabwa, ibirori mu nzu byanga icyiza, izina ryabyo ntawe uryanze rega, nanze icyo bihatse Abanyarwanda, ngo byanga ubusugi n'ubumanzi. Gatindi gatiku uturuka he, ko washuzanye amashagaga, intwaro zawe ziruta izacu, no kuzirwanya bikatugora, gusa uzagutsinda nzamukeza, nzamukeza ubuzira kwitsa, n'ejo bundi ubwo nsubire, n'imiriri nyimuhimbe kenshi, igihe azaba ahoneje ibyawe, ubaye duhe iwacu i Rwanda, ibyabarangwe bitakirangwa. Nzamuririmba maze nsubire, maze aho iwacu tunacurange, igihe uzaba ucitse aho iwacu, Gatindi gatiku ntakikureba.